ubwami bwawe buze ubwo bwami bugomba kuza tukabubamo ubwami rero si ahantu ahubwo ni ukuntu ni imbaraga ubona iturutse ku Mana ikagufasha ikakwigisha gukora ugatera imbere mu kirere nkatwe ku mubumbe wacu w'isi turi nkahanga urumva turi nkahanga iyo tutunze mu kirere cyacu ni iriya hirya kandi mu kanya isi irazenguruka turebe hariya nidutunga mu ijuru hejuru yacu harabari hariya wenda muri Amerika ni muri opposite side ni ku ruhande tutareba bo batunze mu ijuru bavugiye ku isi hari ababahangaha munsi iyo bavuze ijuru ariko kora ko twakundaga n'ibikorwa bye kuko tubibuze dusigara turira noneho mwe muhamya ko ijuru ari aho umuntu ajya amaze gupfa yego akajya kubana n'Imana niyo mpamvu dusenga turagiza ngo kumwe mudukurikiye kuri Relax TV online twongeye kubasuhuza dukunda gukoresha izina rya Yesu Kristo tukanongera ngo mugira amahoro Bobo bite Fidel ndabona komeye yego ibwira abadukurikiye kuko babizi banzi kuri kamera za Relax TV nanjye nkaba ndi umunyamakuru kimwe na mugenzi wanjye yego twese turi kuri Relax TV yego twagira umugisha wo kubana n'umutumirwa nkuko mubona kuri kamera za Relax TV reka tumwakire maze ave imuzi n'imuzingo atubwire ninde wande ndabasuhuje bakunzi ba Relax TV namwe ndabasuhuje banyamakuru yego nishimiye kubana namwe yego amazina yanjye nitwa Mwarimu Dawidi iyo ni izina ryanjye ry'ubuhanzi rijyanye na entertainment ariko amazina y'ababyeyi nitwa Uwihoreye David nibyo kireka hari ikindi mwifuza kumenya Mwarimu Dawidi kuki wahisemo kwiyita Mwarimu Dawidi ubundi mwarimu mba numva ari izina umuntu wese ufite icyo abwira abandi kikababera nk'isomo yagakwiye kwitwa so ni izina rero rwose rigendanye n'akazi entertainment professional ndi mwarimu no mu bihangano byanjye ndi mwarimu aho ndi hose nanjye ubwanjye mba mbona ndi isomo ushaka kwigisha abantu imirimo y'Imana ntabwo wagakwiye kujya kurebera muri Isirayeli kwa ba Dawidi na ba Isaka na ba Yakobo ahubwo niwe waje kuba Dawidi rero wabwira abantu uti murebe Mwarimu Dawidi murabona Imana idakomeye ubwo se ntabwo turakwakira rero kuri kamera za Relax TV murakoze cyane Bobo ikibazo cyawe ikibazo nta kindi reka tubanze tumuhe ikaze yumve aguwe neza kuri kamera zacu murakoze cyane ariko wenda nkuko Fidel yarabikojeje kuba uri mwarimu ukanabifatikanya n'ibi by'iyobokamana ibintu ntibikuvuna ibi bintu ahubwo binyorohera kurushaho kuko burya ikintu iyo umaze kugisobanukirwa ukamenya ukuri kukakubatura ugakora ibintu wateguye kuko mwarimu avunika cyane yatateguye so iyo rero nka mwarimu ukora ibintu wateguye iryo somo ntirikuvuna mu by'iyobokamana iyo umenya ukuri nibwo ibintu bitakuvuna kuko ubundi ubusanzwe iyo utaramenya ukuri abantu benshi bahora bizeye ngo ntibazajya mu ijuru ngiye hari ikibwiriza nigeze kwatendinga kubera nyine n'iterabwoba bari badushyizeho bavuze ati nindure wumva uri tayari ese bamara kukubwira ko kwibazanyaho ni icyaha gutekereza ni icyaha kuri akabenzi ni icyaha ku ibintu byose bibaye ibyaha kandi bakakubwira ko umunyabyaha atazajya mu bwami bw'Imana barangiza bakakubwira ati abumva bari tayari Yesu aje none ko bajya mu ijuru ni bande twese nta washyize akaboko hejuru kubera inyigisho bari bamaze kutwigisha kondisiyo zo kujya mu bwami bw'Imana nta nubwo zinashoboka so ubwo rero iyo umaze kumenya ko atari ibyo burya iyo migozi yose kujya mu ijuru Imana yakundaga Dawidi cyane kandi Dawidi yari umunyabyaha ukomeye ariko Imana yagezaho iranavuga ati mbonye umuntu ufite umutima nk'uwanjye urakoze cyane impamvu twagutumiye kuri kamera za Relax TV online
ni twashatse kuganira nawe. Nibyo rwose. Hanze aha hari ibiri kuvugwa kandi wavuze. Nibyo tugira ngo tuganireho. Niyo nsanganyamatsiko wowe udukurikiye aho uri hirya no hino. Uyu nyine mwamaze kumwumva ko ari mwarimu Dawidi, ariko twe twamutumiye kugira ngo tuganire ku magambo yavuze, kandi amagambo yo muri amagambo y'ijuru n'isi n'amagambo ari muri Bibiliya. Kugira ngo tubyumve neza, ndabanza praying ijambo wavuze kugira ngo abakunzi ba Lex TV online bumva ikintu wavuze n'impamvu twagutumiye kugira ngo tuganire. Mutega amatwi munyumvire ibyo uyu mugabo avuga. Mwirirwa muririmba ngo muzajya mu ijuru, muzajya mu ijuru. Ijuru ntabwo ari ahantu wajya, ahubwo ni ahantu waba. Ijuru ni uburyo bwo guhindura imibereho, si ahantu n'uko urumva ngo twubaka inzu z'Imana. Harya inzu y'Imana wayubaka gute? Imana se iba mu nzu zubatswe n'abana b'abantu? Iratubaza iti mwanyubakira nzu ki? Wakubaka inzu y'Imana ute? Murakoze cyane. Twashaka kubumvisha ko ibi bintu tugiye kuvuga n'uyu mugabo wabivuze. Yaravuze ngo mu ijuru si ahantu umuntu yajya, kandi twebwe tuzi ko iminsi yacu yo mu isi irimo ishira dushaka kugana mu ijuru. Umuntu wese hano ku isi aharanira gukora ibyo akora, avuga ati nzapfa ejo nzajya mu ijuru. Iyo tugiye gushyingura mujya mubibona, duherekeza umuntu tukamusabira amasengesho yo kujya mu ijuru. None wowe uragira ngo mu ijuru ngo ntabwo ari ahantu umuntu yajya. Ni iki kigutera kuvuga ko mu ijuru atari ahantu umuntu yajya? Noneho wemera ko ikuzimu ari abantu bagomba kwibera? Mbo rwose gusobanura icyo kintu biroroshye cyane. Kuko iminsi yacu birashize, turi hafi kwitahira. Hari n'abavuga ngo tugiye ku Gisiyoni, abandi ngo tugiye kujya muri paradizo, abakoze nabi ngo bagiye kujya muri Gehenomu. Abantu ntabwo bajya basobanukirwa ko aho hantu hose havugwa ari hano ku isi. Bazi ko buriya za Siyoni, muri paradizo, ibyo byose biri hano ku isi. Akenshi rero twizezwa ko aho hantu ari ahantu ho mu ijuru tuzajya heza. Na Gehenomu buriya ni icyobo rwose kiri hano ku isi, bakunda gutama imyanda bakayitwika, kikaba gihora kirimo umuriro utwika imyanda. So birumvikana nyine wagakwiye gutera nk'abana ubwoba babwira uturiya muriro nukosa ndawugushyiramo. Ariko hari imyaka twagakwiye kugeramo. Ntudukangisha icyobo kiri hano ngo twizezwe ngo n'umuriro sinzi ni bari uzawucana ngo uri kuzimu wenda aho abanzi b'Imana na Satani bazahira. Ntabwo ari byo, ahubwo Yesu ajya gusubira mu ijuru yasize atubwiye ngo mujye musenga muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Ubwo bwami bugomba kuza tukabubamo. Ubwami rero si ahantu, ahubwo ni ukuntu. Ni imbaraga ubona iturutse ku Mana, ikagufasha, ikakwigisha gukora, ugatera imbere. Buriya nimbona uri umukene nzamenya ko utari n'umuntu w'Imana. Ntabwo waba mu bwami bw'Imana uri umukene. Nimbona utagira imbabazi z'abakene, imfubyi n'abapfakazi, ubundi kuba mu ijuru nukuba Yesu yaduhaye icyitegererezo. Buriya ubayeho nk'uko Yesu yabagaho, waba uri mu bwami bw'Imana, waba uri mu ijuru. Ni kuri buriya avuye mu byabo baramukurikira, arabatunga imyaka 3 yose, kuko yatangiye inyigisho ze afite imyaka 30, abambwa afite 33, agifite abo bantu kandi bamukurikira, kandi ari ubatunze. Ntabwo yigeze aba umukene batuburira imigati. Yabahaga ibyo twebwe nta nubwo tubyita gutubura, ahubwo we yarabiguraga akabibaha, bakarya bakanezerwa, bakabaha ibyo kurya n'ibyo kunywa. So ubwami bw'Imana nuko rero bugukura mu bugome, bugukura mu bukene, ubundi bukagushyira mu munezero, mu bukire. Kuko hari icyo Fideli yarasorejeho avuga, tugira ngo wenda abakurikiye kamera zacu, hari abantu benshi cyane badukurikiranye, turagira ngo wenda ibintu tubishyira ahagaragara ku mugaragaro, tubwira abakristo cyangwa se abizera Yesu nk'umwami n'umukiza
cyane cyane tunibanda ku bapasiteri cyangwa se abashumba bigisha inyigisho babwira abakristo babo ko ejo n'ejo ijoro rigiye kuza. David, tubwize ukuri tubwire ngo ibyo abapasiteri bigisha babwira abakristo bababwira ko ijuru rihari, wowe utabifata nkaho ridahari, ko ahubwo ari nk'ikigereranyo babaha cyo kuva mu byaha kugira ngo babashe kuribamo kuko banarifite. Nicyo kintu ngo wenda no kuvuga ngo ijuru rirahari, ariko si ahantu, ahubwo ni ukuntu, ni uburyo bwo guhindura imibereho, ukava ibuzimu ukajya ibuntu, ukava mu bujiji ukajya donc ukaba umuntu ukora ibintu biri ku murongo. kuva mu byaha, kuva mu bujiji, niko kubona ijuru, niko kubona ijuru. Ibyo batubwira ngo ijuru riri mu kirere, reka da, none si ijuru riri mu kirere, nkatwe ku mubumbe wacu w'isi turi nkahanga, urumva turi nkahanga. Iyo tutunze mu kirere cyacu ni iriya hirya, kandi mu kanya isi irazenguruka turebe hariya, nidutunga mu ijuru hejuru yacu haraba ari hariya. Wenda muri Amerika ni muri opposite side, ni ku ruhande tutareba, bo batunze mu ijuru bavugiye. Ku isi hari ababahangaha munsi, iyo bavuze ijuru batunze hejuru yabo batungiriye. Ntabwo asori kumva ijuru ntabwo ari ahantu nk'uko abantu babyibwira. Habaye ari n'ahantu nta muntu wabuhazi, kuko abantu berekana ahantu hatandukanye. Nge ndatungiriya, ejo nzatunga bitewe n'aho isi igeze izenguruka. Ejo nzatungiria, ababa hejuru ku mubumbe bazatungiye, ababa hasi bazatunga hasi. Urumva ntabwo nyine ntabwo ari byo, kuko ubundi nkuko Yesu yatwigishije gusenga, ubwami bw'Imana butuzaho. Iyo bukujeho ukabwinjiramo, no guhindura uburyo wabagaho ukabaho ukundi kuntu, donc mu munezero, udakora ibibi, utari umugome, uva mu bukene cyane cyane. Buri ikintu kinahatse ibindi mu ubwami bw'Imana ni ukuva mu bukene. Urumva ukava mu bujiji, ubukene n'ubujiji utarabuvamo, nta ubuhuriye n'ubwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana ni ukuba uri umukristo ureka zangeso mbi, bya bindi byo kwiba, kugira uko nguko. Uriya muntu tuvuge ko aba afite ijuru, iyo wamaze yabiretse akava mu bukene no mu bujiji akiteza imbere, aba yabonye aba yageze mu bwami bw'Imana. None ukibirimo nyina ari nanjye nari ngiye kubeshya ko ari mu gihe no aracyari nyine aho, sinzi uko nahita sinahimba, ariko rwose uwo ntabwo nyine aramenya n'ubwami bw'Imana icyo ari cyo. Nta nubwo azigira wenda kirekana igihe cyo kubivamo nikigera, nibwo azamenya ubwami bw'Imana, wenda nabwinjiremo. Ariko igihe cyose akibirimo, ukirimo bukene, mu bujiji, ukanakora ibibi, ubugome iki, icyo gihe ntawe ubuhuriye n'ubwami bw'Imana. Mu by'ukuri nta nubwo uzabona. Reka dakire kubivuyemo nye. Yewe najyaga mbona abantu iyo umukristo apfuye, wenda hari inyigisho bamukurikizanya n'amasengesho, ugasanga baramubwira ati aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenda. Aho hantu baba bashaka kuvuga ni hehe mu by'ukuri? Ni ukuvuga ngo nyine n'ababyigisha nabo ubwabo ubabajije icyo kibazo ngo mu ijuru ni he, nyine iyo batagututse bakubwira ko ari iriya aho Imana iba. Imana si ngo Imana ibiriya, buriya se Imana kitubwira ko ijuru ni intebe yayo, isi ni intebe y'ibirenge byayo. Kandi ikindi, Imana turahorana, ntabwo ibiriya, ahubwo Imana ibyo Imana nibyo ibyo ubona byose. Ariko mwarimu David, ngiye ntabwo buriya ndi kwemera ngo nawe niyo mpamvu wabaye ubona nkaho ntuza kugira ngo mbanze nkumve neza, ushobora kuba ugenda uvangirwa. Okay, wambwira ingingo runaka wumva tutemeranye. Kuko niba uvuga ko ijuru ntarihari, rirahari, ariko si ahantu, ariko ukemera ko kugira ngo uribemo ngo ni ukuva mu byaha, ni ukuva mu bujiji, udafite amafaranga ngo ntabwo wajya mu ijuru. Ngo ijuru ngo rizajya n'abantu b'abakene. None se tunagiye muri izi nyigisho zisanzwe,
tunagiye muri izi nyigisho zisanzwe Bibiliya iravuga ngo ntukaze mu nzu y'Imana uje ubusa udafite amafaranga ubusa udafite amafaranga ntimukaze mu nzu y'Imana muje ubusa Imana yikunda abakene none se we niba wemera Bibiliya nta jambo ry'Imana ritubwira ko yego komeza udusobanurire kuko njye nagira ngo umubaze upfuye ajya hehe iyo dushinguye umuntu tumukorera amasengesho ngo Imana imwakire agiye mu ijuru tukarira twaragiza ubundi se murizwa n'iki turizwa nuko twamukunda mwamukunda none se ntabwo muba mwizeye ko agiye mu ijuru ko aruhutse iruho n'imihati nyine twebwe dusigara yes agiye mu ijuru aho tutamureba ariko kubera ko twakundaga n'ibikorwa bye kuko tubibuze dusigara turira noneho mwe muhamya ko ijuru ari aho umuntu ajya amaze gupfa yego akajya kubana n'Imana niyo mpamvu dusenga turagiza ngo akajya kubana n'Imana aho mu ijuru noneho Imana niho iba niyo mpamvu mu isi hahora imidugararo donke twabuze Imana kubera yibera Imana ibera hose icyarimwe ariko hari intebe yayo turi hafi guhuza rero hari intebe yayo ibera hose icyarimwe mu ijuru no mu isi none tuzayisanga mu ijuru hari abantu bajya birirwa biruka ngo bari gushaka Imana kuko se Imana bayifata nka telefone nawe uri muri abo bantu se arega bajya kwishaka ntago nge nabaveba kuko nyine nayo yajyaga igera ikajya gushaka ikajya gusaba izindi mbaraga ikajya gusaba Imana ni Yesu wajyaga gusaba none se Yesu we ni Yesu wajyaga gusaba Imana ntabwo Yesu yasaba Imana yarayisaba wemera ibyanditswe reka nkubwire wemera ibyanditswe wowe uri kwitiranya Yesu na wa mubiri Yesu yarari uriya ntawe ahuriye na Yesu kuko abakristo twemera ko Yesu ari we Mana iyo Mana rero ntabwo isaba ntabwo ihabwa ntabwo twemera ko Yesu ari Imana ahubwo twemera ko Yesu ari umwana w'Imana yahoranye n'Imana kandi yari Imana niko Bibiliya ivuga nta cyare Yesaya yabihanuye imyaka ngira ngo ni nka 600 mbere yuko Yesu ni ukuvuga ngo Yesu Yesaya hanura iby'umwana uzavuka urumva azitwa igitangaza Imana ikomeye ubutware bwose buzaba ku bitugu bye nta cyaremwe mwiza kitaremwe nawe iyo utandukanye uwo muntu n'Imana uba ushaka kuvuga tukurikiza ariko ibyanditswe nese sindi kukubwira ngiye ibyanditswe yahoranye n'Imana kandi yari Imana nta cyaremwe kitaremwe nawe none se Imana siyo yari none se Yesu tubona ko Yesu yaje mu isi nyuma yaho agapfira ibyaha byacu then yarangizwa akajyanwa hehe mu ijuru ntabwo byemera ko yagiye mu ijuru twumva ariko Imana ntagipfa Yesu ntabwo yigeze apfa Yesu ntabwo yigeze avuka yahozeho urumva yahozeho niko Bibiliya none uravuguza abanditsi bariya banditse se kugira ngo dukure abantu mu bujiji bandikiye mu bujiji twari turimo ariko dukwiriye kurenga ubisinjije ngo berekana ko Imana yavutse Imana yapfuye ntabwo ari byo ahubwo bashakaga ntabwo berekana ko Imana yavutse Yesu yitwa Emmanuel Yesu yitwa Imana bisobanuye yitwa Emmanuel bisobanuye ngo Imana iri kumwe natwe Imana yatujemo na mbere yuko yohereza umwana wayo oya ntabwo yigeze yohereza umwana wayo ntabwo Yesu abana b'Imana nitwa Yesu uramwemera Yesu ntabwo ari Yesu uramwemera 100%. none kuki uvuga umushyira ku ruhande hoya sindi kumushyira ku ruhande ahubwo reka twumvikane neza twumvikane Yesu uriya mubiri twita Yesu urumva ni umubiri Imana yajemo niyo mpamvu izina rye Emmanuel rishatse kuvuga ngo Imana turi kumwe iyo Mana rero ni nkuko na Satani yagiye gushuka Eva iciye mu nzoka hari abantu bakizi ngo Satani ni inzoka na nubu ariko ntago ari byo Satani ubu ngubu cyakora we byarahindutse kuko inyigisho zanyu za kirokore zivuga ko n'umuntu afite shitani byibuze Satani we mwumva neza no kurusha Imana kuko Satani mwumva ko ashobora kujya mu nzoka mu nka mu muntu na hehe hose ariko Imana ntago mwumva ko iriya yari iri muri Yesu muri uriya mubiri
urumva yahozeho ahubwo yashatse kutwiyereka mu buryo tubona kuko yakoreshaga ibitangaza n'ibimenyetso ntituyibone ntabwo twayibone ariko imaze kujya mu muntu noneho byibuze kubera ubujiji twari turimo cyane gihe tugerageza ko yabonye nta buryo yakiyereka abantu itaje mu muntu ni ukuvuga yaratwiyeretse ntitwayibona kuko yakoreshaga imbaraga ubundi Imana ni imbaraga yerekana ibitangaza n'imirimo yayo ntitubashe kuyibona biravuga ati aba bantu binjije noneho reka njye mu muntu babona mbikore nk'umuntu nkabo muri imirimo n'ibitangaza n'iki usibye ko cyagihe nabwo abantu batahise babishyikira kuko n'ubundi baramwanze baramwamagana bagira iki nibo bavuze ngo nabambwe n'iki ariko byibuze uko iminsi yagiye itambuka tuza kumenya ko iriya yari Imana ariko n'ubundi twari tukiri mu bujiji kuko wa mubiri niwo twari tukita Imana ubu rero ubwo bujiji turi kuburenga tumaze kumenya ko Imana yari iri muri wa mubiri Imana atari wa mubiri iyo Mana rero yari iri muri wa mubiri ntabwo yigeze iva mu isi ahubwo uburyo bwo igihe cyo kutwiyereka kwa kundi nicyo cyari kirangiye yego Bobo wenda reka tuzabigarukaho ubutaha reka David hari aho wavuze mu kiganiro cya TikTok ugaragaza ko ziriya nsengero zubatswe n'abana b'abantu siho Imana iba ziriya nsengero zimaze iki cyangwa se ziriya yashakaga kuvuga icyo ahubwo nashakaga kuvuga ni ukuvuga ngo ubundi tujya mu nsengero turi abana kuko tuvuka tujyayo ariko uko batwigisha turi abana bageraho bakibagirwa ko twakuze nyakubona tukiri ababebe bakomeza kutwigisha nk'ababebe kuko muri primaire mu wa mbere twigagamo ko kabiri gukuramo gatatu bidashoboka ariko byibuze inyigisho uko twagiye dukura twaje kumenya ko kabiri gukuramo gatatu bishoboka bitanga -1 bariya rero abana bakivuka nyine ukwiriye kubereka ko hariya ni inzu y'Imana niho Imana iba kugira umutoze kujya kwiga ziriya nyigisho ni nkuko kera batubwiraga ko umuntu wota habamo akavumbura amashi kisi umutoza kujya kuziga kandi ari hari inyigisho z'abana natwe twize pedagogy hari inyigisho z'abana zo kubatoza inzira runaka twigaga ko kujya kota habamo akavumbura amashyiga mu mashyiga kugira ngo ntitugakunde kujya kota twagiye twiga ibintu byinshi bigendanye n'abana hari abana bakizi ko Père Noël abaho ari nimba ari mbese ari umuntu uza akabaha impano kandi ziriya ni impano ababyeyi babo baba baguze ahubwo bakaza kuzisiga bakazitirira Père Noël burya nk'umuntu mukuru hari inyigisho wigisha abana ariko umuntu aba akwiye gukura ukazihindura kuko aba amaze gukura nyine Bibiliya iravuga ngo ntago mukura muracyari abana muracyari abo gutungwa n'amata nk'abana bato nyine amata Bibiliya bivuga ntabwo niza nyigisho z'abana nyine so nimba twarigishwaga ko Imana iba hariya nyine zari inyigisho z'abana kugira ngo dutozwe kujyayo tumenye yuko turi kumwe n'Imana igihe duhari tube twicishije bugufi twihanya amakosa twakoshereje ababyeyi bacu twagize iki ibintu nk'ibyo ariko hari imyaka tuba dukwiriye kugeramo tukamenya ko iri atari inzu y'Imana atari naho Imana iba kuko niko kuri ukuri kwa nyako iri si inzu y'Imana si naho Imana iba cyakora n'ahantu dushobora kujya tukungurana ibitekerezo ku by'Imana no kwijambo ryayo kujyayo ni byiza uvanga urusengero nta kindi rumaze ntabwo ruriya ari urusengero ahubwo se wowe kuki uri kurwita urusengero none se turwite geto ariko ku ruhande rwa David nanjye nemera ko ruriya atari urusengero njyewe nemera ko ruriya ari urusengero none se Bibiliya ivuga urusengero irarusobanura neza urumva urusengero nyakuri ni umutima w'umuntu ni rwo rusengero ubundi umutima w'umuntu niho umuntu yagakwiye none umaze imyaka ingaho uzi ko ruriya atari rwo rusengero njyewe maze imyaka cyakora ni nka 15 ariko ibiberamo nabikemanze kera ariko nkaba nzi ko ari iby'Imana koko ariko nkumva birananiye nkavuga ati ibintu by'Imana birananiye biranze ku buryo njyewe nanaziretse kera ubwo waraguye hoya si ukugwa ahubwo narabyutse nyine mwebwe mubyita kugwa ariko twebwe tubyita kubyuka kuba tutabyita
kubyita kimwe rero ibyo nta n'ikibazo kirimo, buri wese yabyita uko ashaka. Hari umupasiteri mperutse kubona mu makuru yo kuri RTV avuga ko umuntu utagira urusengero asengeramo ko ari nk'inzererezi. Buriya rero ibi bintu niyo bigumyemo hari ukuntu nimba nabyita ngiye kubyitubujije nanjye urashaka kumubwira iki usengeramo ni inzererezi uramukrititse ndamukrititse nge sinamutuka ubundi kimwe mu bintu abarokore imwe mu ntenge abarokore bagira ni umutukana bakabona umuntu badasengana ngo ni umupagani bakabona umuntu utajya mu nsengero ngo ni inzererezi koko uratinya ubundi suzi buriya bazanye abantu batajya mu nsengero byonyine abarebye ashobora no guhita apfukama akabasaba imbabazi kuko ni abantu mbese tunafatiraho icyitegererezo no mu buzima busanzwe bakaba ari bo bantu tubonera mu Imana bameze neza ushaka kubona Imana neza ahubwo nta nubwo ujya mu rusengero kuko mu rusengero buriya Bibiliya inatubwira ahubwo ko Satani ahubwo ari ho abaho Satani ni ho aba buriya Satani ariko n'Imana ni nk'ibi Imana iba ahantu runaka irahanyura Imana iba ahantu hose Imana iba ahantu hose hari ibikorwa hari ibikorwa ushobora gukora bikayirukana buriya Imana uko ukora ibikorwa bibi niko igenda iguhumba so ruriya si urusengero n'umutima w'umuntu reka tujye tunasobanurira abantu iriya si inzu y'Imana Imana ntabwo iba mu nzu zubatswe n'abana b'abantu niko Bibiliya bivuga none iriya nzu yubakwa kubera iriya nzu kandi yubakwa tuzi ko ari urusengero rw'Imana niko mubamuzi nyine tukarutangaho n'amafaranga ko turi kubaka inzu y'Imana none uraje ngo kubuzi ko nk'ubi computer nshobora gutekereza ko ifite ramu ya kabiri kuba ariko nzi se bihita biyiha ramu ya kabiri none se nyine hari ibintu byinshi tuzi ngo nuko bimeze atari ko bimeze icyo ntago ari igitangaza ariko nyuma hari igihe ugeraho ukabisobanura none se urusengero turufate nk'isomero iriya nzu twinjiramo tuyifate nk'isomero iriya nzu niyo kunguraniramo tuyifate nk'isomero ryo gusoma Bibiliya iriya nzu yakabaye yo kungurana ibitekerezo ku by'Imana ariko ntabwo siko bigenda cyakora hari insengero hari amazu menshi yateye intambwe reka tuyite insengero hari insengero nyinshi zateye intambwe nk'abahamya ba Yehova n'abandi ku buryo bajyamo cyakora bakadibetinga bakungurana ibitekerezo ku by'Imana ngira ngo n'abadive bagira iyo gahunda bakagira isaha yo kuganira buri wese akavuga uko yumva Imana kandi koko buri wese afite icyazi ku Mana abandi batazi nimba utarubizi buri wese afite icyazi ku Mana yabwira abandi buri wese kandi nabwo undi yamungura ibitekerezo by'Imana nta muntu bukwiye kujya hariya ngo atwigishe ducecetse hoya ntago ari ibyo none niba ari usobanukiwe hoya ese arasobanukiwe cyakora hari abateye intambwe bajya kwiga izo teoloji abo ni sawa ariko nabo yigishijwe n'undi buriya rero twese twakungurana ibitekerezo ntago abasobanukiwe kuturusha ahubwo no mu ishuri risanzwe nge nimba nigisha imibare buriya biba biteganyijwe ko twigisha mu buryo bw'ikiganiro tukadibetinga n'abanyeshuri bakatubwira ibyo bazi ku kintu runaka kandi akenshi nkanjye nigishije imyaka myinshi akenshi iyo udibetinga n'abanyeshuri hari byinshi wungukiramo buryo utaruzi hari byinshi wungukiramo cyakora twe twahawe kubigisha kuko dufite impamya ubushobozi zo kubigisha ariko burya nabo baratwigisha niyo mpamvu hari ahantu twe twigira mu ishuri tuyita teaching learning environment ni ukuvuga buri wese ariga buri wese arigisha buri wese ariga buri wese na hariya rero niko hagakwiye noneho ngewe mpaboneye izina hariya ni ku ishuri ahantu yandikira izina ririya ni ishuri ntabwo ari urusengero si n'inzu y'Imana ahubwo ni ishuri ni ishuri ngo bitangaze rero kuri kamera za Lax TV online ubwire abapasiteri urahita ubagira abaprofeseri urahita ubambura titire zabo reka ni n'abaprofeseri buriya rero reka nkubwire
ziriya titre cyakora sindasoma sinazikritika kuko ntazi uburyo zinatangwa sinzi cyakora icyo nzi nanjye mpamya nuko nabishatse naba bishop kubera ikintu gushinga urusengero afite amafaranga yanjye ntubaka ibyo leta byose isaba ngahita ndekarara ko mbaye bishop ariko usibyo ubuyobe bugenda buza ariko ubundi inzu y'Imana cyangwa agakiza suko kagombye ntabwo gushinga inzu y'Imana bigomba ngo ufite cash none se ubundi siko bikorwa ariko Imana ifite uburyo ihamagara abantu bayishaka gukoresha ubwo buryo nanjye nyine yabimpamagaye gutyo no mwese duhamagara kimwe uragira ngo uko yaguhamagaye nanjye abari kwimpamagara n'umuntu ntabwo ahamagara abantu babiri bivuze ko ufite amafaranga wese yashinga kandi ahubwo bigenda ni ukuvuga ngo ase David kaduhere ku nsengero twagiye tubona reka nkubwire reka ntitugajye tuvuga insengero mu izina kuko ziratwumva zikarakara oya ntibakaturakarire kuko uruvuge nge ntarwo mvuga kuko reka nanjye ngiye nguriye reka mvuga honzi reka nguhakanye reka mvuga honzi uburyo rwabaye reba amabwiriza leta yatanze kugira insengero zifungurirwe irababwiye iti nimwubaka ubukarabiro nimushyiremo sound proof nimugura ibyuma mbese ziriya condition zose leta ishyiraho umuntu afasha amafaranga ye agiye kuri banke afashe na credit aragiye ashyize hariya kuri iriya nzu uba wumva ari impuhwe zo kugira wowe uzajya mu ijuru tukira ziriya condition leta yashyizeho kuko nizo gutuma begera Imana ngo basenge bafite isuku cyangwa nizo kugira ngo bace insengero hoya ziriya kondisiyo leta n'umubyeyi buriya reka nkubwire na roho nzima itura mu mubiri muzima ibyo biba bishatse kuvuga yuko ukwiriye no kubaho neza no mu nzu y'Imana yose David ko tubona abantu bayivana bakajya mu butahitwa mu butayu bakajya munsi y'urutare nahantu bari habi bakajya kurara mu ishyamba bagiye gushaka iki bagiye gusenga Imana bivuze ko icyo umuntu akeneye ni uburyo ashobora kwisengera nk'Imana ntabwo ari uburyo bw'ubusirimu bwari yasengera ndimo no mu buyobozi bukuru bw'igihugu kiriya nakigira kimwe mu byaha bihanwa byihanukiri kuko ni gute umuntu ajya kumara iminsi yo ngiyo kandi abenshi muri abo ni n'abantu baba badafite ubushobozi ku buryo yarwariyeyo n'ubundi usanga bari ni wa muntu n'udafite icyo akora ni ba bantu n'abafite icyo bakora baba bari mu bujiji bagata akazi ku buryo akazi kanapfa n'iki ubundi nimba hari ubuyobe bukomeye hari n'abafite abandi ariko babasengera baboherezayo bakavuga ati ngewe akira ibisabwa genda ungireyo nyine ujyayo niwe ufite ikibazo ubundi kwizera ko nujya ahantu runaka Imana ari bwizagufasha cyakora Imana kubera impuhwe zayo igera ikanagufashiriza no mu bujiji ufite wumva ko byemeye Imana ifashiriza umuntu mu bujiji no mu bujiji afite Imana ishobora kumugurira ngo ntabwo yakureka ngo upfe kuko iragukunda ariko ikibazo ni inyigisho nk'izi z'ukuri nta nubwo bazitega amatwi ahubwo iyo bumvisha iz'ukuri buri gihe nuko Yesu nawe akiri hano mu isi yari amagambo ubu bari kubona waraguye ubu bazi ko naguye kandi ahubwo narabyutse kuko reka nkubwire rwose hariya hantu ni ahantu habi cyane hanashyira ubuzima bwacu mu kaga n'ubwo igihugu muri rusange kw'igisimu kiguye ku muntu tuvuge mu buvumo bigora leta ishyiraho abantu nta Mana iza ngikureho ryabo ntabwo Imana iza ngikureho yamawe buriya rero bisaba ngo leta ishaka imashini bajye kurira bacukure bagire buriya Imana hariya haduhera n'iryo somo kugira ngo tumenye yuko hariya atariho twagakwiye no kujya kuyishakira kiriya kintu kiba gikwiriye kutubera isomo hari abarwarirayo ibifu ntiwamara iminsi utarya ntiwamara iminsi mu mbeho hari n'abajya nimba ari mu mazi bagasengera mu mazi hari imisozi myinshi za kizabonwa za hehe bakajyayo bakamara iminsi batanarya batananywa biriya bintu bari gushaka Imana yo ariko barayibona baza bafite amashimwe none se reka nkubwire aragenda iminsi atakaza kuvuga ati Imana waziranye igiye kungirira neza none se ngiye ntijye mbwira iby'izankorera mba nagiye ese ubundi riri kubwirira iki n'ubundi bizakugirira nabi hoya ni ukuvuga ngo
ubundi David kandi ngaruke wenda nakugarukira ubundi ni ngombwa ko Imana ikubwira ibyo izakugirira cyangwa ikugira ngombwa ariko nyine nakubwiye ko ubujiji bwacu Imana igeraho ikanabwakira ikabana natwe muri ubwo buryo twizeye ntiyakureka ngupfe iravuga iti uyu muntu ninjye wamuremye n'ubundi n'umwana wanjye basi yizerane ibyo yigishijwe sinjya kumurenganya reka mbimufashirizemo ikanaba yanakurinda rwose n'icyo usengera ikaba yakigwa ukizera yuko ikiguhaye kuko wagiye hahandi none si kiguhaye hari umuntu yari yagiye agasanga niwe wa mbere igihaye abandi si ba yaragihaye baba baragiyeyo ubundi ibyo bintu byaryo baba bafite ni byiza kurusha ibyo wowe wagiyeyo gushaka ukaza so ibyo bintu rero biba bikwiriye kutwigisha ariko ntibitwigisha kubera iki nyine ntabwo twumva inyigisha ariko ntabwo twumva no David tugana ku musozo duhurize uburyo izi nsengero zubakwa atari iz'Imana ikeneye n'abantu batakwiriye kuziyoboka hanyuma uduhurize n'uburyo ijuru tuguma twibeshya ngo tuzajyayo ntacyo tuzajyamo tuguhaye iminota 5 ibyo bintu bihuze kuri kamera za Lax TV kugira ngo dukure abantu mu rujijo iminota 2 reka mpere ku nsengero insengero Bibiliya ivuga ko Imana itaba mu nzu zubatswe n'abana b'abantu irabaza iti mwanyubakira nzuki none se nimba twiga ko Imana iba hose urumva tugiye kuyubakira akantu ubuze yagakwirwamo ntago ari ibyo tunagendeye kuri Bibiliya ziriya si insengero rwose ahubwo ni inzu zacu cyakora dushobora guhuguranamo ngenekereje navuga ko ari ishuri twunguranamo ibitekerezo ku by'Imana ikibazo cya kabiri harya wavugaga wabazaga ijuru abantu turirwa ijuru tugaragariza uburyo rwose tukure amaso dutekereze ko dushobora kuribamo harya ngo twaribamo ariko ntitwarijyamo kuko ahantu n'usobanura uburyo dushobora kurijyamo ariko tutaribamo ntabwo twarijyamo ahubwo twaribamo si ahantu n'ukuntu ni uburyo bwo guhindura imibereho donke ukava mu bujiji ukivanamo ukamenya ko Imana iduhera mu bikorwa byacu dukoresha amaboko buriya njyewe umuntu akeneye ikintu akansaba ati ari inzira yo gusenga n'inzira yo gukora nkoresha iyihe nzira ngo ngure imodoka ko Imana yansezeranyije imodoka nabwira ati reka gusenga byihorere ibyo gusenga byihorere ahubwo wowe kora ubona amafaranga uyagwize nuko Imana inagusubiza burya wa muntu uvuga ngo yari afite ikibazo cy'amafaranga y'inzu none Imana irayamuhaye hari umuvandimwe waje arayamuha biriya bintu ni uburyo bwo gusabiriza ni uburyo bwo gusabiriza kuko icyo kintu uragenda ukabwira abantu mfite icyifuzo nabuze amafaranga y'inzu none ndasenga Imana reka umuntu akagira impuhwe akayaguha burya rero nyine nawe ugahita ujya kuvuga ngo Imana yasubije kandi wasabirije ngo Imana hari n'abantu batinza amasezerano badakora ngo bagere ku cyo Imana yabasezeranyije buri Imana nimba yaragusezeranyije inzu ca mu nzira abandi bacamo ubuze ushobora no kuzayigeraho vuba kuko Imana muri kumwe ikora imirimo usevinge ugira iki ugura ikibanza ugira iki nubwo buryo Imana izaguha mu inzu cyangwa uyabone ugura inzu yubatse none si Imana izamanura inzu iyiguhe mu ijuru ntabwo bushoboka murakoze cyane tugana ku musozo reka twakire Bobo agira icyo abwira abakunzi ba Relax TV online dushimiye umutumirwa wacu ku kiganiro tugiranye cyiza ngira ngo ndakangurira abantu bari badukurikiye ko ntibamufate nk'uwayobye cyangwa nk'umupagani ni ukuri kw'ibyo avuze ahubwo umwigireho byinshi yego ikiganiro nakagaruka murakoze cyane wari uri kumwe na Nzigiyimana Fidel bikupiraho